tubuze ku isango abajije ikibazo cya Directeur Technique National. Mu by'ukuri ni ikibazo cyumvikana kandi tugomba no guhora kibaza mu gihe ataraboneka nk'uko yabisobanuye kuko ni umuntu ukomeye n'uyoboye gahunda yose ni nawe uyisetinga ngira ngo bamwe tubikora dusabwa kwifashisha izindi nzego za tekiniki ntabwo umuyobozi muri football aba ari umuyobozi agira abakozi b'abashinzwe bya tekiniki tumaze imyaka itari mike tutagira Directeur Technique mu Rwanda ni ibintu bitadufasha bifite ingaruka nyinshi ngira ngo mu iterambere ry'umupira n'uburyo dusetinga porogaramu yacu y'iterambere kuko ni ibintu bigomba guhora bikomeza kuko nk'uko mwabivuze ntabwo rero dusinziriye ngira ngo niba ntibibeshye guhera muri 2018 agomba kuba 2019 guhera icyo gihe cyose ntabwo dufite hajemo n'igihe nk'uko tukunda kubivuga ariko nibyo koko hajeho igihe cyo gusinzira agashya mu bintu hafi ya byose kubera ikibazo cya covid turimo turashaka Directeur Technique National mu minsi ya vuba tuzamubatangariza nitumubona ariko tumaze kugera mu biganiro na bamwe mu bakandida ku bufatanye na minisiteri icyiza ni uko bari hano bahagarariwe bazi ko turimo tumukozaho imitwe y'intoki ngira ngo niko nasubiza ntanyuze mu nzira nyinshi zo kuzigura ku bijyanye na nature y'ubufatanye tugiye kugirana na Legends abakinnye umupira mu Rwanda nk'uko ngira ngo mwabibonye ejo twatangiye gukorana ibiganiro nubwo atari ejo gusa hari ibindi biganiro tuba dusanzwe dukorana ku buryo buri ifomo badufasha byinshi ariko ndaza kugira ngo wenda SG aze kuza kudevelopa icyo kibazo akigusubize neza nyuma naza kuza gufata ijambo ndetse n'ikibazo cyakurikiyeho kibaza igihe amarushanwa azatangirira ndaza gusaba komiseri wa developo nawe aze kugisubiza araza gufatanya n'iki cy'aba CTP ibibazo byose mwabaje bifite ishingiro kandi biraza gusubizwa Gusa Augustin wo muri Royal FM arifuza yabaye nk'utugira inama ndetse amarushanwa yari asanzwe hari ya U15 n'ibindi ntabwo mwabihuza n'imikino cyangwa se n'amarushanwa ya siporo dukorera kugira ngo wenda bije se nigabanuka ibintu birusheho kuba byiza nyirango iki cyazaganirwaho tugerageje guhuza ibyo byishyuro byose ko hari ibidahura iyo uvuze U15 ni imyaka ariko ishuri ni uguhera kuri primaire kugeza hejuru kubivanga guhita ubivanga byakomera ariko aho byashoboka kugira ngo wa mugane amafaranga yacu tuyakoreshe neza nta nubwo aba ari menshi cyane byakorwa umunyamakuru wa City Radio yabajije aho aribaza niba hari amarushanwa arimo ategurwa ngira ngo na FIFA ku bufatanye bwa FIFA n'inzego za CAF nanone by'amashuri aravuga ati ese amasezerano afite aho ahuriye n'ibyo reka da ntabwo tubikoze kubera ko icyo gikorwa nacyo gihari giteganyijwe ahubwo kuva tubikoze bizatworohera kugitegura tuzafatanya bizoroha kurenza ngira ngo nabyo mumenye ko biri mu gutegurwa ndaza gusaba nabyo komiseri nuko aza gusa n'uwo bibabwiraho ni amakuru ngira ngo bamwe badafite nshimishwe n'uko hari uyafite nabyo bize gusobanuka bizatworohera cyane ariko iyo gahunda irahari nk'uko nababwiye development niyo twe turiho cyane cyane y'abakiri bato kuko niyo football y'ejo hazaza kandi icyo twabuze turifuza kubikora ku buryo budahagarara uzazamukira muri iyo gahunda azagira aho naho akure akenere barumuna be turifuza ko ari gahunda itahagarara kandi federasiyo duhagarara iri komite kubikomeza ndetse n'inzego zose dufatanya nyinshi ziri hano
aradibaza niba ijabo ryawe Rwanda ryarahagaze cyangwa se ryarabirinduwe akoresheje terme nziza yo muri football. Muri football ni competition, habaho na twatake nk'utwo n'utwo na twacu, sinzi aho kivuye ariko nta kibazo dufitanye n'ijabo. Nk'uko nababwiye turagerageza kuba comprehensive, nta muntu udafasha, nta muntu udakorana nawe, ariko ku buryo bw'umwihariko ijabo ni umunyamuryango wa Ferwafa. Simbona ukuntu twaba twarabirinduye, ntabwo bishoboka, nta nubwo tunabifite muri gahunda. Ijabo rifite amasantere menshi dukorana nabo, ejo bundi nabo twakoranye inama, nk'uko abantu bose bafite aho bahuriye n'iterambere ry'abana, football y'abana turimo turabasura. Ubajije abantu mu ijabo bakubwira ko mu gihe kitari kinini twabonanye nabo kandi hari ibyo twaganiriye, turacyakorana nabo, nta gahunda yo kubirindura dufite. Umunyamakuru wa BTN aribaza ya aribaza kizabaho nyuma umwana narangiza utangiranye n'iyi gahunda, turimo turamushepinga kugira ngo azagire ahandi akomeze. Hari gahunda isigaye hari muri football kugira ngo bamwe twanahuguriweho ya player pathway, abantu bagomba kwiga inzira kuva umwana akiri muto. Hari abantu b'inzobere cyane mu bintu bya football mu kuzamura impano y'abana. Umuntu yaratubwiye ati nta mwana utamenye umupira biterwa n'igihe utangiye kumwigisha, ku buryo n'ababyeyi bagiramo uruhare. Ariko umwana iyo utangiye kumwigisha ari mukuru hari ibyamuyobera, ariko iyo utangiranye nawe akiri hasi ukagira amahirwe akaba abishaka, umwana wese yamenya umupira. Ntabwo bihera hasi gusa ngo birangirire aho, birakomeza ku buryo wa mwana twubasuze umupira wanize amashuri, si byo navugaga, azaba afite ibintu byinshi cyane, usibye ko urangije secondaire nk'uko yavugaga urangije kwa gatandatu abakiri muto abahiye, ari ukina football icyo gihe kiba kigeze. Nubwo wenda yagira byago akavunika cyangwa se akagira impamvu iyo ari yose ituma bihagarika, ntacyo yaba kuko azakomeza muri university yarize. Naho ngaho dushaka kugira ngo n'igihugu kitaza kuhahombera ngo tugire abana bamwe basa n'aho bataye umurongo batari muri gahunda zibateza imbere mu buzima, babaye muri football gusa. Ariko nanone abashobora ibyo bashobora no gukina football nabo tubafate tubafashe, kuko biryoho bihujwe. Ku bijyanye n'umutoza w'ikipe y'igihugu nari nayo impamvu utashyimbashije, ni ikibazo cyumvikana kigomba no kubazwa kandi kigasobanuka, kuko nta mutoza w'igihugu uyu munsi dufite. Abo twari dufite dushima cyane, yakoze byinshi, ntabwo amasezerano yarangiye mu minsi yashize. Muzi ko amasezerano aba arimo impande ebyiri, nta ruhande na rumwe rwifuje kuyongera, ngira ngo nta biganiro byo kuyongera bigeze bibaho. Nkurikije amakuru mfite, ubwo bisobanura ko dushaka undi mutoza. Turimo turamushaka rero nabwo mu bihe bya vuba, nk'uko nababwiye ku bijyanye na DTN, Directeur Technique, no ku by'umutoza nabyo ni vuba cyane, ngira ngo ibyo byose ntabwo twaba turi abanyamafuti kugeza aho twumva tugomba kugira ikipe y'igihugu itagira umutoza, cyangwa se kugira igihugu kitagira umutoza w'ikipe y'igihugu. Ako nako ntawe dufite twasinyishije uyu munsi, ngira ngo umuntu yakaba yababwira iyo biza kuba bihari, ariko ibiganiro biraza kwihuta nawe mu minsi.